twatumiriye hanyuma nyuma yo kubabwira icyo twatumiriye afatanyije na SG turaza kuza kwakira ibibazo byanyu bitandukanye iyo sesiyo y'ibibazo nigeraho nayo turaza kubabwira uburyo turibuze kugenda tubwirana buri wese abaza ikibazo cye kugira ngo na perezida w'umuryango aze kugisubiza nyakubahwa perezida rero navuga ko umwanya ari uwawe kugira ngo ugire abanyamakuru bateraniye aha ngaha mu cyumba cy'inama cy'umuryango wa Rayon Sports icyo tukaba tubishyira urakoze Jean Paul mbere na mbere nagira ngo mbanze mbaramutse mbasuhuze muraho mwese icya kabiri nagira ngo mbashimire kuko mwitabiri ubutumire bwacu bwari butunguranye icyo ndakibashimira kuko nk'abanyamakuru muri ijwi rya rubanda mukeneye amakuru kugira ngo tuyageze ku bandi ku banyarwanda n'abandi bateze amatwi nka perezida w'umuryango wa Rayon Sports rero n'ubuyobozi twabatumiye kugira ngo tuganire hari communication twifuzaga kubaha cyangwa se hari icyo twabatangarizaga twifuzaga kubatangariza nkuko mubizi nkuko twese tubizi mu Rwanda football turi muri championnat irarimbanije ibyo tubiziranyeho twese murabizi nkuko tubizi turi mu gikombe cy'amahoro aho cyari kigeze hakinnye match za pré-éliminatoire twari tumaze gukina match imwe nka ekipe ya Rayon Sports y'abagabo ni nayo tuza kuvugaho cyane murabizi ko twari twarakinnye umukino wa mbere macare na ekipe y'intare kuko niyo twatomboye hanyuma hari kuba match retour yagombaga kuba uyu munsi yagombaga kubera mu karere ku kibuga kuri stade y'akarere ka Muhanga saa cyenda ariko ntibyabaye hari impamvu zatumye ibyo bitubahirizwa nkaba ngira ngo mbere y'uko nkomeze mpe SG wa Rayon Sports umwanya agenda asobanura ibiganiro dushingiye kuri uwo munsi byagiye biba hagati y'impande zose bireba hanyuma niturangiza turaza kubabwira ndaza gukomeza nkagira ngo mutege amatwi SG nk'uko umuyobozi yari abivuze rero murabizi mwese ko twagombaga kwakira match y'igikombe cy'amahoro retour n'ikipe y'intare uyu munsi saa cyenda kuri stade ya Muhanga bishingiye rero ku masezerano twagiranye n'akarere ka Muhanga ko ariho tuzakirira imikino nyuma yo guhagarika ikibuga cya regional aho twari dusanzwe twakirira imikino ibikubiye muri ayo masezerano rero ni uko mu gihe hari impamvu ituma icyo kibuga tutari bugikoresha akarere kakabitumenyesha mbere bijyanye wenda n'imikino dufite yaba iya shampiyona cyangwa igikombe cy'amahoro natwe tukabimenyesha Ferwafa nk'urwego rushinzwe gutegura amarushanwa ku cyumweru rero ku munsi wa match ya shampiyona twarimo twakira ikipe ya Etincelles ubuyobozi bw'akarere bwatumenyesheje ko mu buryo buri informo butari formo ko hari igikorwa barimo bateganya kuzakorera muri stade ya Muhanga kijyanye n'uyu munsi turiho wo umunsi mukuru mpuzamahanga w'abagore ko ndetse bazaba banafite no gusoza amarushanwa y'Umurenge Kagame Cup ku rwego rw'akarere tubasaba ko babitumenyesha mu buryo buri official kugira ngo natwe tubimenyeshe Ferwafa tubereye umunyamuryango
kuwa mbere barabitumenyesha ndetse banabimenyesha Ferwafa yari ku munsi wo kuwa mbere ku isaha ya saa 11 n'iminota 5 nibwo twabonye email iri official ya karere ka Muhanga itumenyesha ko stade itazaboneka nkuko twe twabibasabye ko babitumenyesha ariko banamenyesheje muri iyo email Ferwafa ni nako byagenze ndetse kuri uwo munsi wo kuwa mbere tugirana ibiganiro na Ferwafa mu ishami rishinzwe gutegura amarushanwa batwemerera ko bumva impamvu yumvikana ko twashaka ikindi kibuga twarabikoze uwo mugoroba wo kuwa mbere tubamenyesha ko twagiranye ibiganiro n'ubuyobozi bwa stade ya Bugesera batwemereye ko dushobora kwakira match yacu ya returu n'intare kwa gatatu saa 6 n'igice tubimenyesha urumva muri uwo mugoroba nibwo twarimo tuganira n'abantu bashinzwe competition bashinzwe amarushanwa muri Ferwafa tubimenyesha ko ibiganiro twagiranye n'ubuyobozi bwa stade ya Bugesera bemeye ko twahakirira match kandi bakurikije ko basanzwe bakira match ebyiri ku munsi bumva nta kibazo gihari kwa gatatu twahakirira match yacu turabibamenyesha ku munsi wo kuwa kabiri ku isaha y'isaa 5 n'iminota 44 Ferwafa iduha igisubizo imenyesha ama equipe yose bireba ko twemerewe izo mpinduka zemejwe ko tuzakirira match yacu returu kuri stade ya Bugesera kugeza kuri uwo munota hamenyeshejwe ama equipe yombi bireba yaba equipe izakira n'equipe izasura nyuma kuri uyu munsi kwa gatatu ku isaha y'isaa 3 n'iminota 32 za mu gitondo ubwo twarimo twerekeza equipe yarimo yerekeza kuri stade ya Bugesera twabonye indi baruwa ivuguruza iyo twari twabonye kuri iyo tariki tumenyesha ko tuzakirira kuri stade ya Bugesera ko match itakibaye ariko mbere yaho gato ku munsi wejo tariki 7 nimugoroba habaye ibiganiro twakoranye ibiganiro mu buryo bwa conference call na Ferwafa harimo impande zose zirebwa no gutegura amarushanwa yaba abakomiseri yaba departement ya competition mu byo twarimo tuganira kwimura match ntago byari imwe mu mpamvu y'ikiganiro impamvu zarebyiri impamvu ya mbere kwari ukureba uburyo ibikorwa remezo bya stade ya Bugesera byakoreshwamo by'umwihariko vestiaire impamvu ya kabiri kwari ukureba ku kijyanye no kwinjiza abafana bazaba bitabiriye match inama yasojwe hafi saa 5 z'ijoro kuko zari inama zitandukanye zari mu byiciro bitatu zasojwe nta mpamvu nta icyo kwimura match kitari mu biri ku murongo w'ibyiko dusoza inama twasoje inama twanzuye ko ku bwumvikane bw'ama equipe yose bireba yaba ama equipe uko arana azakirira kuri stade ya Bugesera ko ama equipe azakina umukino wa mbere azakoresha vestiaire kugeza kuri mita mu gice cya mbere cy'umukino ubundi agaha amahirwe ama equipe azakina nyuma kuba nayo yakoresha ibyo byumba twananzuye ko abakunzi ba Rayon Sports bari bwitabira umukino baza kwishyura bakagura itike ya match ya Rayon Sports n'intare match yarangira bagasohorwa muri stade kugira ngo bahe amahirwe abakunzi baza kwitabira umukino wa kabiri ngiyi imyanzuro y'inama twagiye tugirana kuri mu buryo bw'ikoranabuhanga conference call nyuma rero twabonye nta mpamvu ituma umukino usubikwa dukomeza kwitegura nk'ibisanzwe tujyana abakinnyi mu buryo dusanzwe dutangira gutegura abakinnyi mu buryo dusanzwe tubateguramo
ndetse ku isaha y'isaa 3 n'igice nibwo bari bahagurutse aho bari bacumbitse berekeza kuri stade. Ndumva ku ari ibyo wenda naba mvuze nkasubije ijambo president kugeza ku isaha ya 3 n'igice twari muri gahunda zo gukina match tubona nta mpamvu ituma match isubikwa. Haburaga n'amasaha 3 murabizi ko twubahiriza amategeko ubundi itegeko riteganya ko ekipe hagera mbere y'amasaha 2 kugira ngo itangire yitegure match ari nabyo twari twubahirije twerekeza kuri stade ya Bugesera. Ndumva ari ibyo wenda naba mvuze mu magambo make nasubije ijambo umuyobozi. Nimenye biganirelo nyuma yo kubona iyo baruwa yatubwiraga ko umukino wimuwe nicyo cyemezo ntibigeze batubwira ngo tukijyeho inama. Ayo manama yose yarabaye twe tugira ngo byararangiye turitegura uyu munsi dutungurwa n'iyo baruwa batubwira ngo umukino urimuwe tuwishyire kuwa gatanu. Kuwa gatanu dufite umukino ku cyumweru wa shampiyona. Impamvu baduhaye ngo mwibaruwa niza amategeko cyane cyane mushobora kuzayasoma ngo hashobora kuba impamvu yatuma amakipe anganya hakaba prolongation ngo ese prolongation zibaye byagenda bite ibyo twumvaga bagombye kuba bara niba ari nabyo uretse n'amategeko baduhaye tugenderaho muri coupe de la paix uyu mwaka atari ko abivuga ariko bagombye kuba abantu duhamagaye tukajya inama tukareba twari twaramaze kwishyura ikibuga inama depense twari tumaze gushyira abakinnyi muri local twari tumaze gutegura abakinnyi ibyo byose n'umuryango wa sport utegura ekipe gukina twari twitabiriye tubishaka tubizi kuko tuzi agaciro ka coupe de la paix haba muri football no mu mibereho yacu ya muntu twari twarabyemeye turemera ariko amategeko tutumva batanasobanutse batanatugireho inama gufata umukino wari uyu munsi kawushyira kuwa gatanu bucya dufite icyumweru dufite undi mukino wa shampiyona ukomeye dusangamo akajagari mu mitegurire iki gikombe. Federasiyo ni urwego twubaha tuyobora igihe cyose turarwandikira haba amategeko ariko ibi ngibi byatunaniye biraturenga dusanga tutagomba gukora ibintu huti huti ngo dukinishe abakinnyi kwa abakinnyi bamaze kubuzwa gukina bari mu nzira bagenda wabwira ngo muzakina kuwa gatanu ngo mwongere ku cyumweru ibyo twabonyemo ko ano kutwiza amategeko ino kutuvuna babikora nkana batabikora nkana ibyo ntabwo tubizi ntidukeneye kubimenya ntabwo rero twashobora gukora iyo mikino imeze itya n'ibyemezo nk'ibyo tubahamagaye kugira ngo tubabwire ko Rayon Sport nk'ikipe ikundwa n'abantu benshi n'abafana benshi ifite uruhare rukomeye cyane muri football y'u Rwanda ndetse n'iya karere twifuza ko amategeko na administration biciye mu mucyo bizajya byubahirizwa bikubahirizwa ibyo badutuyeho ntitwabishobora igikombe cy'amahoro ubuyobozi bwafashe ko ekipe ya Rayon Sport uyikuramo twandikiye Ferwafa twabamenyesheje ubwo bazafate abo twari gukina bakomeze uko bazabigena no bakuzi ariko turifuza umuryango wa Rayon Sport ko imigendekere ya football mu Rwanda tuzabiharanira igomba kunozwa kayendera ku mategeko
mu gifaransa baravuga ngo so qui mérite d'être fait mérite également d'être bien fait. Iyo yemeje gukora ikintu ugikora neza kikweza amategeko, ariko dukora ibintu bidashingiye ku kuri birimo ibintu bidera n'amananga mutima y'abantu turimo dukina nabo. Urici imigendekere twatanze mu 100,000 byo kugura stade twari twabiganiriye igihe cyose ugasanga burake burije. It is high time to change those things bidashingiye ku kuri. Abadukunda abakunda football batubabarire mu izina rya Rayon Sports nsabye imbabazi kuko icyemezo twafashe twagifashe mu migendekere myiza y'umupira w'amaguru n'ejo hazaza. Ibihano bashaka no kudufatira turi tayari kubisavinga, ariko agomba guhinduka imitekerereze imitegurire. Ntabwo tuzahora mu bintu nk'ibi. Batubabarire, batubabarire abadukunda abashaka gukurikira umupira w'amaguru turifuza ku bintu bihinduka. Tugiye rero twebwe kwikonsantara kuri champion, tuzakina na East Kigali ku cyumweru. Aho niho tugiye, ahandi ho batwangije. Ntabwo wafata umuntu wateguye gukina match ngo ufate ibyemezo nk'ibyo utazi aho biva, utazi ikibyihishe inyuma, utazi ibyo. Rero twanditse ibaruwa tubabwira ko turasezeye kuko ntitwashobora gutegura uwo mukino, ntitwashobora kwitegura yombi, duhisemo umwe. Ubwo ibindi federasiyo niyo ambrera dukoreramo, ibyemezo yafata twiteguye ku ingaruka byatugiraho uko byagenda kose twiteguye ko. Ariko ntabwo ibyemezo biteye bityo, turasaba ko umupira wacu yoborwa kinyamwuga, tuseye ko inzego zikora akazi kazo. Ubwo rero ntabwo tugikomeje imikino y'igikombe cy'amahoro, turifuriza bagenzi bacu basigayemo amahirwe no kugikina neza. Tugasaba imbabazi abakunda umupira w'amaguru, Rayon Sports ikundwa n'abantu benshi, ariko abantu bagomba kumva ko tugomba kunoza imikorere mu byo dukora cyane cyane muri football. Twebwe niyo turimo nk'aba yenda nabareka, niba hari cyemezo ikibazo mwabaza twifuje ko tubahamagara, kuko hari Rayon Sports ni ikipe ifite uruhare runini muri football y'u Rwanda. Yari yaratangiye shampiyona nako igikombe cy'amahoro, hari zafashe ibyemezo ntizirirwa zizamo, hari n'izatanze sinzivugira imitegurire n'imikorere mibi cyangwa se ibyo ngibyo. Si ikibazo cyacu, twebwe ntabwo tuvugira abandi. Natwe rero twari twaratangiye, ariko ntabwo dushobora gukomeza kubera ibyemezo bitubuza gukomeza mwirushanwa. So murakoze, ubwo bibaye ngombwa abafite ibibazo mwagenda mwibaza tugenda tubasubiza kugira ngo bigende neza. Ngira ngo bitabaye byinshi akaba nka bibiri cyangwa bitatu cyarimwe tukanze tukabisubiza. Niba mbere yo gufata icyemezo twaraganiriye na Ferwafa, baduhaye ibaruwa yatugezeho saa tatu n'iminota 31. Ngira ekipe yari mu nzira igenda, umukino wari ushigaje amasaha abiri ngo cyangwa isaha imwe n'igice warm up itangire umukino utangire, batarigeze banatureba nk'abanyamuryango babo ngo batubwire bati iki kibazo dore uko giteye nimutubwire. Kandi ibiganiro byarabayeho kuva byatangiye ari ikibazo cy'ikibuga Rayon Sports n'Intare.
ibyo birarangira byemeranywaho bemera ko umukino uzakinwa ijoro iraza saa yine z'ijoro bati noneho amakipe azakirira hamwe bivuye kuri ikipe imwe bigiye ku yindi ku byerekeye icyo nacyo cyumvikanwaho abantu bazasohoka ni match nk'uko byajyaga biba burakeye imbere y'amasaha abiri match ngo itangire but you see you know umuri ashobora kuba prolongation cyo bintu byose bashingira ku mate cyo bintu byose bitari mu mucyo bitarimo kubaha Rayon Sports shingira umvuga n'icyo Jean Luc yavuze niba Rayon Sports ekipe yubaho y'abaturage benshi bayikunda ifite amateka icyo nacyo cyagombye kuba considere par abo ngabo no bakatwegera bakatubaza twemera ko turi abanyamuryango bafite ijwi rimwe kimwe n'abandi ntidushaka favel ibintu bigendere ku murongo ariko nanone ntidushaka kwiyo Rayon Sports ufata ibyemezo bigaragura bituma niba abo ngabo babizi bagombye kuba babizi bagombye kubaha iyo Rayon Sports ibyo bintu urabyumva rero ubwo ndasubiza wa City Red ayo masaha wakora iki cyo twihutiye no kubabwira ngo ibyo mudusaba ntibigishobotse kuko twadepanjije byinshi nimwe yaduhamagaye ngo tubigeho tujye inama ibi ngibyo ubwo twebwe turananijwe turananiwe kuko amategeko tubahiriza akazi kadakorwa neza abantu badakora consultation mutangirira ku kintu kimwe muganira hakabyukaza izindi mpamvu ibyo rero nta mwanya wo kubareba nta n'impamvu byari kumara icyari gukorwa kugira ngo tutabangamira irushanwa tubabwire hakiri kare ko ibyo bitunaniye tutashobora bapanga ukundi bapanga Jean Luc ikintu cya flexibilite bavuze Rayon Sports turi ekipe reka mvuge maze igihe amakipe kwa meza ariko turi umunyamuryango kimwe n'abandi twe turi flexible cyane ibyo birabizi igihe cyose cyane cyane mpereye ku gihe naje ku buyobozi bwa Rayon Sports nige muntu ukunda kugisha inama ubuyobozi dukora iki n'ubuyobozi bwanjye na komite dukunze no kwandikana amabaruwa ari administrative tuvuga iki ngiki cyakosorwa gitye mu rwego rwo gufatanya kubaka football nibyo ntabwo ibikorwa remezo biracyari bike ariko ibike imyaka ishize ari ngahe tubikoresha bashoboraga kutubwira tukibabwira ko Bugesera hari habonetse tugashaka ahandi hari n'ibiganiro byanabaye verbal tubwira umuyobozi umwe muri ese inzovi wapi twakoresha n'ibintu bigoranye bati ho ntabwo hari omoroge cyangwa ntabwo hemewe ahari koko kuko hatatanzwe ngo yenda bahigeho ibyo ngibyo ariko bagombye kuba baranabirebye ibyo ngibyo bahe no kutubwira bati noneho icyo gihe cyari gihari reka tubyige dutya ahubwo bafashe ibyemezo byemeza ko umukino uzaba uko kwivuguruza harimo intege nke z'ubuyobozi I'm very sorry to say so wemeje icyemezo kimwe abantu biteguye accordingly icyari ikibazo kibaye ikibazo hajemo birahindagurika ijoro ryose bari mu nama icyo ntibakivuze ari ekipe twari kwahurira twarumvikanye ko bizagenda bityo mugiye bati mupira kwa cyo binyina ekipe ni nkuru kubivuze ekipe ifite abayikunda nibyo ibikombe bizahoraho ariko reka tubanze twicare turebe ngo ibi bintu bikorwa n'ejo ntibizakorwe n'undi ntibizabe no kuwundi niba ashaka tubanze twicare dufunge umwaka ntabi shampiyona ntaki twicare dutegure imikino ariko akajagari izi initiative zirimo ziba ni nyinshi muri iki gihugu
muri football n'ibindi yes tabirazwe akina tive zimoziba twego bacu dashobora kuyobora ibintu dashobora gukora tayi mutebu y'ibintu ibintu byoroshye bigahora muri ibyo nsanga cyo kibazo gikomeye ahubwo niyo sport nubwo chance zo gusohoka ahubwo twatureze no gusohoka twese kuko nituragera ku rwego rwo gutunganya ibintu kana tukabitunganya ndee ndavuga nka Jean Fidel Rubaye umunyamuryango perezida wa Rayon Sports umunyamuryango ubona ibintu bigenda izi ni ingaruka ntabwo ari za Rayon Sports twari twatangiye twitayari gukina nta kibazo dufite ariko uritegura ugakoresha ibishoboka byose ukubaka ekipe ukagira gute ugasanga utuntu duto duto d'ordre administratif d'ordre y'amategeko d'ordre utazi n'utundi duturuka handi hiryo utanamenya ibyo rero ntabwo niba ari ekipe wubaha ishobora guserukira igihugu ku kibatumvise ko uwo mukino ushobora kuba waba ku wa gatanu ahubwo nyamana mais au contraire wagira ngo wabikoraga yagira ngo hari iyo mikino yose yitakaze have to be serious mu byo dukora. Iyo ndabivuga n'ibyemezo yafatwa hanjye ku giti cyanjye I will go nasezera muri football. Ariko niba tumukino tucyubake bitari ibyo agaterera nzamba tuzamura utu ibyemezo bya saa sita z'ijoro mu gitondo icyo yavuze sibyuvuga ubwo turi muri football ese ibyemezo ufata niho byifatira cyangwa hari abandi babigufata bakakubwira ngo vuga amufe ayi no tanze twubake football tanze duhinduke mu mitekerereze n'imyumvire football ni amarangamutima y'abanyarwanda Rayon Sports turayifite abayikunda be Rayon Sports ça fait partie y'ubuzima bw'abantu bw'abanyarwanda mu gihe tukicezesha gutya ntawe tuzanagera utese babahamagaye sinzi niba uzako match bayishibije baraduhamagara ngo ngende bite match yari kuba ntiyabaye twayitabiriye reka bazatware intare sikomeze izamuke zana serukira igihugu batwangije mu mutwe nta mukino wa kuwa gatanu ntibyajuka ibyo haba ibindi biganiro ntabwo twavuze ngo tuberetse ibintu kuko bari bafashe icyemezo nabo byo kwishyura batatuganirije ntibatubwiye bati muze turebe ikindi gihe batubwiye bati pa tuti ntibishoboka twebwe umushoro dufite nuko twiteguye dufite n'imake ibi ntibishoboka icyemezo cyanyu gitumye dusezera kuko tutabihuza byombi ngicyo kuko ntitwanabishobora byatuvunye bishingiye kutweza amategeko bishingiye kuri iyo ku miyoborere ibindi bibazo hari icya amateka sinzi wavuze iby'amateka na shampiyona ariko kubanza byose nabihurije hamwe nabihurije hamwe navuze ko iyo ngiye Rayon Sports n'ikipe y'amateka nibyo ndibaza ni iyi ni contre-attaque Rayon Sports ikoze cyangwa se ni ukwerekana akarengane kacu umupira w'amaguru mu Rwanda ni imwe muri siporo ikundwa n'abantu benshi hari n'izindi nzego za siporo ndibaza ku kintu kimwe hagize ubundi busabe bubaho nibaza tukaganira tukabona ko ibyari bitubangamiye bishoboka kuko nakubwiye ngo gukina kuwa gatanu babikuye kugeza ku minota nyuma tuzi ko tuzakina iyo minsi yari irimo twari twarabyiteguye baraje bafashe icyemezo gihubutse badushyize kuwa gatanu ngo muzahite munakina no ku cyumweru hari ibyo mwita ngo mind game cyangwa ngo hanze y'ikibuga urangenesha kuwa gatanu nyenesha ku cyumweru ufite migambi byemeze bitari ibyo ni ibiki niba wemera ko niwo bivuze hari ekipe ishora ifite probability yo kuba yaserukira igihugu ukaba ubizi n'uwo akaba abizi izo game uri mukina n'izi niba ubizi ko ufite izo probability wanayitegura cyangwa se ukubahiriza ibyemejwe ntabwo nshaka ko batushyira no turikima n'andi mayikipe ariko amategeko ntibahirizwe ibyo ngibyo rero twebwe twabaye tubwiye ngo ibyo icyemezo mwafashe
turi ku kibuga tugiye gukina kitwemerera gukomeza imake zisigaye konsekansi ni ihe twabwiye ngo twebwe twari tuvuye uko twabishobora niba zaza bakavuga bati ese imake ibaye mu cyumweru mwiteguye tuzicara tubirebe niba bavuga ngo turabahaninye mwive tuzemera ibihano ariko cyonzi cyo tuziga tugomba kwiga tugomba Rensport izagira uruhare mu kubaka football y'u Rwanda yubakitse ku kuri ku mategeko kuri administration football sport twanze tuyirebe mu buryo bwaguye ni ça fait partie y'ubuzima bw'abantu le football sport yindi c'est la diplomatie sport football ntwana itandukanye n'ibero myiza y'abantu ngikintu gikomeye cyane ako twebwe nkuko tubivuga nkuko tubibona muri iki gihe hari ukuntu yagiye byubakika bika bigafata indi sura right ikintu cy'ambere rero c'est changement de mentalité tugomba guhindura imyumvire kuva kuri prezida ku buyobozi bwa federation kuba prezida w'amakipe nabo bakorana kubakinyi bacu n'abatoza tukavuga ngo ari ku mupira wacu twi orientation aho guhora muri ibyo bintu abantu bakicara akajyaho imiyoborere myiza niba ndi prezida wa Rayon Sports nk'amambure imwe umunyamuryango umwe wa federation ugasanga ni jewa butegeka federation cyangwa se ndayikorifi tisizi kunyina uko bizagenda tugomba kwicara tukicara tukabiganiraho aba anyamuryango akagira ijwi ringana akaba ubuyobozi buri strong akaba amategeko tukagendera ku mategeko ntitugendere kuko yewe na gutelefoni cyangwa navuze ibi cyangwa se nabwiye ko ushyira umusifuzi uyu nguyu cyangwa se ibyo bintu akamubanza guhinduka mentalité football twayibonera muri angle nini y'igihugu twakwirebera ku nyungu zacu bwite cyangwa inda yange cyose icyo turacyumva tucyumva ko football ari utunyungu ari utundi du consideration ntawe tuzagera changement de mentalité abantu bakicara akajya ubuyobozi buhamye y'amategeko abanyamakuru bakabigira mu ruhare ntimukabe inkoma amashyi cyangwa nsumire inda muri ijwi rya rubanda you have to stand up and say ibi bintu bikosoke niba dushaka kubaka lo football igihugu and ha ukuri murakubona mu kanwa mugahuha niko butwari niko tubaka football umukino ugiye kuba amasaha abiri ibintu byaganiriweho ngo birahindutse mageze ku kibuga uti ni ikipe ikomeye ko ikomeye se bayimenye nyine bakayitereta nk'ikipe ikomeye ni ukuvuga ngo ibyo byemezo ufata ishobora bidaturutse iwawe ukomeze ikintu gitekerezaho yene banza na yes changement de mentalité kwicira abantu tukareba uko umupira tuwugira tubanza tukawumva n'akamaro kawo muri iki gihugu tukawubaka bantu ku giti cyabo ama federation ama association bakagira uruhare igihe cyose tutareba football ntabwo bizashoboka abo bantu ni bande ni intare ni iyo filosofi ni kuvuga hari n'ibyo mwakomeje gukomoza mu byo byemezo bishobora kuba atari ibyabo mwe mwumva byaba bituruka he ko ari bo bayoboye umupira murakoze ntabwo nza kukubwira ngo ni naka ni naka kuko baravuga ngo kwita gitera iki kiri mutera uru cyo dufite ntabwo ari umuntu ntabwo ari giye ntabwo ari wowe cyo dufite ze notre football imipfa umukino ukunzwe n'abantu kukubwira rero ngo ni twese dufite uruhare rwo gukiza reka turebe ko twakiza football wowe munyamakuru wowe mufana niba umufana yabivuze mugenzi wacu umunyamakuru
abantu batakiza ku kibuga kuko umupira w'u Rwanda barabarambye aragenda ziko biza kugenda gutya aragenda ataza kubona umupira yishyuye amafaranga ye ibyo rero nteka ko ntabwo tuyano ngo dushinjanye dushaka gushinja naka zakuvuga naka genda vuga ngo it is my responsibility. It is your responsibility. It is his or her responsibility. Twitter ngo turebe football yacu imeze neza nicyo gikomeye. Nezanga irwaye. Twishakira umuti twese umuntu aho ashobora gutera urushinge. Uye munyamakuru? Kiyo umuyobozi w'ikipe? Umutoza? Umukinnyi nundi. Ibyo rero sinza kukubwira ngo ninaka ninaka ibya mind game ibyo yamumbwira ngo bibaho bishobora kuba binabaho. Reka twe turebe ngo twubake tureke guhuzagurika kuko ikintu bita leadership miyoberere ikintu ni ikintu gikomeye mu gihe tutarayobora ibintu neza tutarumva ibintu bizakomeza bigende bityo ndakeka Rayon Sports atari yo ya mbere yafashe icyemezo nk'iki hari abandi babivuze bavuga n'impamvu kandi zajyaga gusa n'izi ngizi ibyo rero umva ko il n'y a pas de fumée sans feu ntabwo abantu reka ibyo birebwe abantu bihangane match tuzongera dukine abakumbuye match baze ku cyumweru dukine na AS Kigali bazareba match ariko Rayon Sports irifuza ko football yacu itera imbere turifuza kugira uruhare rwose twasabwa ariko ibintu bidasobanutse ibintu bibi banza bigoranye so ndakeka twaganire rero nongere mbashimire kuba mwaje ndetse nk'umuntu uri muri sector ya football football industry twebwe namwe Rayon Sports ntibyumvikane nabi ko twagombaga kwihangana kubera ko oya kwihangana niko gutuma ibintu bidakemuka kwihangana utihanganye akubuza kujya gukina abakinnyi bageze ku kibuga warateguye ibintu byose wavunitse wakwihangana ute usubiza abakinnyi muhira ngo nimutahe kwa gatano muze gukina noneho abakinnyi dufite ni twagereza kwagira professionnel ntabwo ari abana bakina karere mu muhanda babateguwe hari binshi babyagiye natwe twifuzaga gukomeza mu gikombe cy'amaho cyarashaka ko twagitwara aho kugitwara ibintu bikimeze byo cyane cyangwa atari bwo butwari ubutwari n'uzagitwara ibintu byubakitse neza hagitwara kimerita nkaba rero mbashimira mureke dufatanye turasaba imbabazi w'icyemezo kitashimishije yumvaga ari kuzaza kureba umupira wari watangiye kwishyura se simbizi ibyo bizarebwa ariko twe turifuza ko hagira ibihinduka muri football yacu mu miyoborere yawo ibintu bikajya mu buryo abantu bagatanga ibitekerezo kidukomeze kujya ibibazo bivuka nk'ibi ngibi ibazo icyemezo cyafashwe cyadufatiwe mbere nicyo cyatumye byose biba ariko Rayon Sports turacyashyigikiye guteza football imbere gukomeza championa igikombe cy'amahoro abadufatiye icyemezo ni batwegera bakatubwira ko ari uko byagenda tugasanga bitatubangamiye nkuko icyemezo cy'ambere cyari kitubangamiye tuzaza tuganire ariko ibindi hari ibyo utakwemera ntabwo wakubwira ngo ugiye mu kibuga gukina ngo tuhindiye umukino uzawukine nyuma hejuru kisa byashoboka turacyari muri gahunda yo guteza football imbere turakifuza kuyoborwa neza turakifuza ko dutera imbere tukageraho n'ubuyobozi bukuru bwifuza ibyo ngibyo ni initiative navuze zirimo zikorwa murabizi iyo turabishyigikiye inkunga yacu tuzayitanga asigaye ndabashimira ubwo tuzahura kuri match ya AS Kigali asigaye Imana ibahe umugisha mukomeza akazi kanyu dukomeza kacu duhurize hamwe ntidutike intege murakoze cyane.